yambwiye ati uwo muntu uvuga uzi ko akomeye muri RPF ni nayo mpamvu muvuga muri yabakomeye nko muri Green Party ntacyo nari bumuvugeho kuko Green Party nituza hiyoboye mumbarize icyatumye ajya muri ministeri y'ubucuruzi akarara ntiyirirwe ndagira ngo murebe umuntu wadushubije isano afitanye na BDF nuwo nguwo wasabaga ibyo Major General Aloys Muganga yirukanwe kubera impamvu z'ubusinzi bukabije ubundi urwego rwa mbere rufite abasinzi certified none kuba député hiroshyeho general ahubwo asinze yakoze iki cyangwa yahaye ikihe cyu aramutse yarasuzuguye inzego yanze gukora ikizamubwiye gukora cyagize iyihe ngaruka ariko iyo mba nagiye kwa rwivamba nagize nte kari kuguma mu kirera ku kaboko Ijabo Life Center ni umujyanama ku myitwarire yirukana umuze mu mubiri ugaca ukubiri n'indwara za hato na hato egera aba bahanga rero bahanga muri iyo mihangayiko ituruka kuri stress cyangwa imirire mibi mu Ijabo Life Center baragukorera reflexology ariyo nkangura myakura detoxification ikura imyanda mu maraso hydrotherapy igabanya ibinure n'umubyibuho ukabije ikanasohora imyanda mu mubiri aromatherapy hashya indwara zifata imyanya y'ubuhumekero ndetse na massage ivura ibibazo by'umugongo n'andi mavunane. Ijabo Life Center bakorera I Kigali iruhande rwahahoze gare ya Kacyiru. Bahorohewe buri wese kuhagera. Hagamijwe rwo korohereza abatuye intara y'Amajyepfo n'Iburengerazuba. Ijabo Life Center yabafungura ishami mu marembo ya gare ya Muhanga mu nyubako imwe na MTN ndetse na Sonarwa. Wanahamagara kuri 0 7 8 37 30. Amagara mazima igisobanuro cy'iterambere rirambye mwese mu minsi yashize nagize nti Tanzania nguna hano ngo pa yo muri BDF hey murayibuka yego nejo twayinyuzeho gato twiruka wabonye comment abantu bafite urubyiruko umfite SMS n'ibihumbi nka bine Jabantu bakatubwa bati Scovi ntimukaje mufata imishinga yigiwiriye ati ryani nkiyo gukora igisasu ati tukumva inteko yayemeje ati kandi igisasu ntacyo tuzagikora twe nk'abaturage n'ubundi bafite byazi kukirashisha ati niko BDF imeze ibaze ariko ikibazo ni imishinga abantu biga n'amafaranga batanga ntejo ariko nabonaga baduha itangazo ry'uko hari nandi bwose wowe ngo nanda giye abitse bagiye gutanga Harajeriye nayo na ya banki yisere barwiyemeza minimo burubyiruko mu buhinzi n'ubworozi rwose miliyoni 70 kugera kuri miliyoni 100 uzi gitangaje baraza gufata umuhinzi ukomeye mu Rwanda muzi ninde wa undi wa entreprise nkabangaye baraza kugaba birase no rubyiruko hajya y'umwana urabaramuha nawe kampana bari yawe noneho kugira ngo bayaguhe hakajya ha applying ajya ariko nkajya nerekana ibyawe ukayandika ku mwana nyamara amafaranga agiye kwa papa none ariko ese BDF nta buryo ufite bwo kubidetectinga ngo imenye ko ikiburira buri umuntu wo kuyishaka amafaranga yagiye hatagomba se kibishaka uyereka projet kandi project kabi bihari ariko ngo hari n'ikindi numvishe abantu ngo bakaba batazi ku gukora imishinga noneho barangije wa mushinga wanjye nakoze neza bakawuha undi muntu waganiriye nabo neza umushinga wanjye nkawuzana bagahita bawuguha kugira ngo baguhe amafaranga ubundi bakazakubwira ko uwawe utatoranyijwe utatoranyijwe bagafata uwiriyo noneho rero ubwo nituza nibyo ngibyo biba byose bishingiye ku mikorere idahuyitse hano haje indi mikorere sansomera mikorere ku bintu by'imikorere urabona ngo imirimo imwe n'imwe ifitiye igihugu akamaro amazina y'uwo muntu ntuyasome batamuvunira intambwe rero hepfo mbere ku ngo ni muri rwa aho hareke komeza rero rero kubera ikibazo kimaze iminsi mu kigo cyarura kimiyoborere n'iterabwoba birimo gutuma abakozi benshi basezera akazi bakigendera muri rura bakagenda badakoreye mu nzu nziza nshyashya ngo ubu mu gihe kitageze ku mwaka hamaze kugenda batari munsi y'abarindwi kandi bafite inshingano zikomeye ngo ndashaka kuguha urugero rumwe cyangwa ebyiri kugira ngo wumve uko bikomeye urwa mbere hari serivisi ishinzwe ubugenzuzi bw'isuku n'isukura bayita iwatsan yari ifite abastafu bane n'umuyobozi wayo ubu hasigayemo umukozi umwe gusa
umuyobozi wayo n'umuyobozi wayo ubwo batatu baragiye yego ibi turimo tukubwira BDF yo hagiye 12 na 3 ubwo ndagira ngo muri BDF harimo naho ndushinzwe kuduhuzana n'icyo kigo niwe yaragiye baragenda Ureka yararebye avuga atayamaze urumva hari ukuntu umuntu agera mu kigo akavuga ati yewe mfite ukuntu nubatse akazi kanjye nkora aho kugira ngo ntinda hanze ava habanyirukanye cyangwa habaye amakosa kansezere nigendere wenda mfata gahe ko gushakisha nshaka handi hato ntazasohoka ku rutonde rw'abakozi ba leta bananiranye kubera ko harya babita ngo kibamwe ba ngo yirukanwe burundu mu bakozi ba leta ubwo utazongera no ubuze kiba kibiteye hari abantu bashobora kwirukana nk'ubu rwa murangwa ari kuri gereza ari ku kibazo ni Rwanda housing nta banga ririmo akora mu Rwanda housing yakoze hasi harya rwa murangwa yarasigaye akora muri mukeke muri ministeri y'ubuhinzi y'ubuhinzi we na pasp y'ubuhinzi kigo ntazi cyane uriya Stephanie Murango Stephen ni sese niwe wayoboraga pasp iyi pasp rero umva si ifite na BDF ifite amafaranga ariko ifite upfa kuba wagaragaje ngo poroje niyo ureba imodoka zayo ari imishinga ureba ubwinshi bw'imodoka uzi impamvu ugahita umenya n'ubwinshi bw'amafaranga hari inzu zo kwa Dubai zidakomeye cyangwa hari rwa murangwa twese tuzi n'abandi bantu bashobora kuba batanga buhamya utazi kurya bisobanutse yagombaga kuva kuri uriya mwanya sibo barose igikoni cyo kwantuza kigo cyane ubu nuno yabugiye kumusimbura ndiru yarangiye akuzahajemo abasirimu ubu harundi witeguye uretije jaraza kujyamo umwungirije wamaze kurekura amafaranga amakoperative asigaye yibaza ngo pasipiteri inkunga imishinga yo gupfa idafite ikizamara abaturage niwe uzasanga yarubatse amakaragiro adakora amakumirike correction adakora ubuhunikiro bw'ibirayi budakora reka rero nkwereke bumaze imyaka byarasaze byose byateye inkunga na pasi kwa murangwa yinjiye umuntu akaza ati turashaka gukora ibi atari ko birasa n'ibyapfuye uyu muntu aya mafaranga murayemo hajye gupfa nk'ayubushize reka turebe undi mushinga bakamubwira bati ku mushinga wa Rwasikovia Rwasikovia uramuzi ati ndamuzi ntaba hariya ku muhanda avuze induru yagombaga kujya muri gereza habwo ari amafaranga wayacunga utazi gushyiramo akantu k'ubwenge kasabuzidizi ngo ujye umenya kureba mu kinobori cya bihehe yengera ngira ibyago byo kutamenya amakuru hari ibintu mba kinobori cya bihehe urakizi rekata bacyita materiel didactique egiza nyiti ni ukuvuga ngo bihehe yari hano ariyo bimisi 30 ntagiye kwirenza azaburana ejo amabaruwa yatangiye kuyandikirwa bamubaza aho ari bamubaza ati wa mukozi we ko tudaheruka kukubona mu kati ya 30 yarayirangiye umva iyi ni bihehe ibaruwa azabasubiza ati ntabwo mwajyaga mureba kuri YouTube ko nari mfunze urumva iyi ni bihehe iyi ni bakame iyi ni intare n'icyana cyayo yego izi ni inyama bakame rero yicaye aho itari ibwirira bihehe iti mufate inyama mugabanye abantu bose bari hano tugabane bihehe iragabanye iraringaniza nk'iyagabanyaga yiha nyinshi intare irebye ukuntu icyana cyayo batayihaye bisi bigize iraraka irasimbuka ikubita urwara mu jisho rya bihehe hasigara ikinobore bati barongera barazegenya bati bakame nawe gabanya bakamira gabanyira gabanyira gabanya inyinshi zihe cyana cy'intare yitwara duke bati ego intare iti bakame ubwenge wabukuye hati mfanya kugira imana ati nabura ubwenge nabwo no kora mukino wari cyabihehe ikabana rero rwa bafite ikibazo cyo kutareba muki kino wari cyabihehe ngaye nguko rero rura inkundura ni yose kankomeze nsome yewe yewe ubwo ngo hagiye batatu hasigara hagiye muri WhatsApp urundi rugero nanone rubabaje muri ngo ni hashi ni human resources ushinzwe abakozi aha ariho hakomeye hashinzwe ibijyanye n'imishahara n'ibindi byose by'ubuzima bw'ikigo ubu hasigaye umuyobozi w'agateganyo gusa undi n'undi mukecuru ukora staff ukora nka staff support staff abandi baragiye mukecuru aremeye arizirika akamara amazi noneko umusaza w'inyangamugayo wajyaga agerageza kugira inama abayobozi
mukuru aherutse kwigira muri pasiyo uwo ni afande Tony Kuramba. Tony Kuramba disi. Yo subu yagiye mu kiruko kizabukuru. Iki si cyakigo cyakirimo abo bafatiye bagiye bageze ku kibuga cy'indege. Bajya mahugurwa. None aba bakozi baba barimo batoroka sahubwo kuzabazwa. Ishyamba rya hehe ni ndutakizwa. Dore ikintu kiba kinde rura ni kimwe mu bigo bya leta bihemba neza. Yego benshi mu bakorera hatari hariya bafite umushahara utaryoshye baba bifuza kujya gukorera muri rura. Kandi rura nayo twita ko baryohewe barimo basohoka bajya mu kibuga kitagiramo akazi nuko ibintu birimo atari iby'i Rwanda. Hari umuntu uri akavuga ati niyo warereye hano yahinduye imirishyo uwo bazanye w'agateganyowe hari ariko ngo baheruka ayobora nk'uri gucaho ngo baheruka buretse gatoya ndebedi baheruka kugira ngo abayobozi bafite ukuntu bakanyakanyamo hakiri abasirikare bagiye bagabanya umuze hano nari maze kuba kamara guterwa ko yatuyoboye afande Tony kuva izi nzego zagambanira Colonel Nyirishema Patrick agakurwa ku buyobozi yagiye bakatuzanira abandi bayobozi icyo gihe bazanye engineer Nsabimana ubu ni ministeri nyine bikorwa remezo yatuyoboye umwaka umwe bamuzamuye haza engineer Dewo Muvunyi uyu we rero igitangaje bamukuye mu ba staff bato bariyo wa wundi ngo wahereye watangiranye n'ikigo hari abandi bantu barafite uburambe hari abandi bayobozi mu by'ukuri ubona ko bapfa kugerageza akimara gutorerwa kuri uwo mwanya ubushobozi bwe icyo byabaye ubushobozi kibyo bwabyaye murakizi we na dafuwe nyuma yaho nibwo batuzaniye umuntu uturutse muri RTDA ariko ukaba ubona ko yajaje gushyira mu bikorwa no kurangiza mission za zanzego nahoze nkubwira ziyemeje kugeraho gusenyarura ikamburwa ubushobozi bwose bigaragara ko nta musaruro itanga rero nkaba ngira ngo mu bushishozi ntabwo nkigira shahari hambere rura ko numva igeze hari indimuka iyo ni rura iri kubonye cyiza kiza ntabwo mushaka kujya kukivimvira ariko mu mikorere ijya harindimuka murebe umujyi wa Kigali wose ese wundi kiriya kizu nibo bonyine bazagikoreramo bazacyuzura kizabuzura rura ni urwego runini icyo si ikibazo ntikiri aho ngaho kuko nahari abakorera habaye hatobora abakorera no mu zindi nzu ziri aho ngaho iranyubako yose cyane ese bafite abakozi barenga 800 ubwo auditeri generali natunga yitoroshi rero nuko twereka nyine ibikorerwa auditeri generali nyine abikoroka meranga byawe ni ngo mituweri uyifite ntarema urumva ibi ni bibazo biraha mu bigo bihanganye karaho mbasomere ubundi butumwa bwa mwene wabo wa Munyeshyaka kuko twamuvuzeho yaje gukora comment ubu azi ngo ntabwo namumenye njye urabona umuntu akora comment nkahita njya kubaza ngo uyu muntu wanditse ibingana bityo ninde ninde ufite aya makuru araje rero mu kiganiro twakoze cya kindi cyavuga kuri BDF ati gusa ikigaragara uyu mugabo Vicente ararengana ahubwo arazira kurwana n'ibisambo yahasanze byamenyereye kurya kuko ntabwo wakora ngo ntabwo baguhwa ngo ntabwo wareka gukora ngo ntibaguhaye ukwezi kwa 13 uku kwezi kwa 13 kwa kundi batanga nk'agahimbaza musiki kumukozi kavunja ya majoro bakoraga ibiki byose ikintu gihari ndajya ngo dusobanure ukwezi kwa masano ko ntayarimo ni hagira usohoka avuga ati nta sano nta muntu numwe ukora hano ufitanye isano nawe tujye kuba ibyo byibereye mu hanga gusahihaya gatuna nta nubwo ari ni isano waza ubisangamo ariko waza ubisanga ariko zikuza hakaza proje ukazana abantu mufite icyo muhuriyeho bose uko ari batandatu bagahura kuri proje imwe ari wowe se nuko komeza agira atya rero agakubita amafaranga y'abanyayisoza arayabakoresha bigatuma umuntu areka gukora kuko nta ministeri cyangwa deregiteri n'umwe nzi itanga ukwezi kwa 13 ariko aba barabyemeje barakora batinuba ahubwo madamu Scovia ubyitondere cyane
ubanze umenye Mr. Vincent bitabaye ibyo kwaba ari ubusebanya banze umumenye reka mbanze mumenye reka mbanze mubwire uko mu munsi kugiye neza arambwa tubanze umumenye uza ahubwo ahubwo umunsi mumbariza icyatumye ajya muri ministeri y'ubucuruzi akarara ntiyirirwe mwete kamushyuhana harya yayoboye na nirimo cya kigo cy'ishyizwe amahugurwa y'abakozi narariga narariga iyo wewe ngira ngo hari nundi wanyandikiye rega jemuzi ari PS muri Minaloc nono hari nundi wanyandikiye yambwa tuwo muntu uvuga uzi ko akomeye muri RPF ni nayo mpamvu muvuga muri yabakomeye nko muri Green Party ntacyo nari bumuvugaho kuko Green Party nituza hiyoboye ni ishyaka riri hano rishaka kujya kuyobora umva nimwe muri PS za moteri ejo ryahoze ritubwira ko riba kuvugana na moteri exactly yewe ndimo ndabwira ubu ni igitoro bo ni igitoro nge rero ndimo ndabwira muri moteri mufita akantu kajegera turaga piyese kari kujegera murebe karafunze mwongere mugafunge cyangwa mugafungura ayo makuru rero uyu muntu yayibazaho uyu muntu atanga aragira ati munyeshyaka arazira ibisambo ibisambo adagishaka ko bishyira igitoro hanyuma imikorere kagaragaza ubusambo ntuzo ku rundi ruhande ikindi yongeyeho atese kugabanya imishahara y'abakozi itari ngombwa nko gucunga neza amafaranga y'ikigo ninde bifitiye inyungu kamubaze we ninde ugabanya imishahara bodi ntiyayigabanyije uzi icyo nemeye uyu muntu nubwo amuvugira akonfirimye ko icyo navuze cyabaye cyabaye sibyo bodi yagabanyije imishahara nka director we oya w'umuyobozi w'ikigo yarari asanga ikigo gifite bodi gifite akanama gashinzwe abakozi aricara we yandika ibaruwa igira iti dukuye kwezi kwa 13 tugabanyije imishahara ibyo bintu bodi ntiyabiha umugisha ntayo bodi yayandikiye yimenyesha nkuko bavuga ngo bimenyeshejwe kandi ubundi bodi ni muhinda no muri wa muryango wacu woroheje byose bica muri bodi na haswe mu kigo kandi ubundi bodi ni itanga ibyo kwa leta none uzi ikiza kiri muri ubu butumwa cyangwa iyo bodi nayo iri teregite yaje isangamo ikintu cya injari ayurira aha arangije avuga tubwo ntibiri mu nyungu z'abanyarwanda ikindi ukurikirane icyo amategeko y'umurimo avuga ingingo n'ingingo urebe icyo Mr. Vincent yaba yarakoresheje kuko uwari urengana yari kugana izo nzego uyu muntu uri amakuru adafite ku itariki 26 z'ukwezi kwa gatandatu Vincent azajya azaburana mu rukiko rwarasubitswe kuko atitabye aburana ku cyeya cyaha ku cyaha cyo kwirukana gufata ibyemezo abo baramureze abakozi urumva urukiko rwagiye guhishingira ikirego babona gifite ikirego bagihaye ishingiro gifite ishingiro none uvuga ngo umukushinzwe umurimo yarabisuzumye arabahuza munyesha kayanga kuva ku izima abwira abakozi ati iyo twe dukoze ibyo ntibyemerwe mugana urukiko ikirego rwagihaye ishingiro munyesha ka bwa mbere ntiyitabye urubanza rwasubikwa rushyirwa kuri 26 noneho dusubira inyuma niba umukoresha arimo kuregana n'abakozi aba umusaruro aba ruko ese n'umukozi n'umukoresha warezwe nkawe bararareze ikigo atari ikigo bararega ibyemezo yafashe kubera ko icyemezo yagifashe nka deje iyo gifatwa na bodi n'abandi bari bivuga bati n'ubundi niba bari baduhaye barishubije cyangwa se banyuranyije n'itegeko katurega ikigo ntabwo barega BDF bararega umuntu uriya muntu rero reka ngaruke ku cyo bavuze arakomeye wa mugabo we gukomera arakomeye ni none kuko impamvu mvuga ko akomeye imikoranire nako imikorere y'ibigo byose nk'ibi bigo bishamikiye kuri za ministeri zose zitagira bodi ministeri ubwo zirebwa na ministeri y'intebe na perezidansi ibigo rero byose bishamikiye kuri ministeri biba bifite inama z'ubutegetsi yego nizo za pruva ibintu guhera no kuri plan strategique ingengo y'imari zakoreshwa abakozi b'iki byose uriya akaba ari umuntu nawe ubifata akabashyira akabishyira mu bikabiha umugisha akitabira inama y'abakozi kugira ngo amenye ibyo bamara kubiha umugisha ibyo ya proposal akaza akabishyira mu bikorwa uwo muntu kwa gukomerera ko akomeye ku buryo ibyo bintu byose urondoye banditse yabikoze ku giti cye nkamunyesha none bodi itabihaye umugisha nta bodi itabihaye umugisha yaje stade hari binjari muri bodi oya yari ihari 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 ariko arimo
oyiri oye ntayo yakoresheje kuko ari perezida wa bodi n'uyu wabaye ministri w'ubucuruzi w'intuzi w'ishoramari rya Rwigamba wari visi yagiye muri Canada undi wari ukurikiyeho nawe yagiye kwiga ariko akora mu yindi ministeri ikomeye n'ukuvuga ngo yagendeye mu cyo kuba nta bodi tuzuye ariko noneho nihari ugatora kwesho ningana bari bakwiye kuyuzuza nabo barahari ni nabo bamukomeza Niba bamukomeza umugabo yagendeye mu cyuho hari gapa gomeza niba bodi chairman adahari vice chairman adahari ariko amategeko abari bo bagenda ko abahari bashobora kuba bakora none igitangaje abagenera kopi oya nyina nako nayo wabacamaze mese nuko zitukwamo nkuru n'ahari abantu none katwemereye kugenera kopi none sibyo katwemera ko ibi bavuga atari ukuri ariko kadusubire mu kintu noneho kiri logique kitari cy'amategeko ngo turebe niba umuyobozi arimo kuregwa n'abakozi mu rukiko aho naho ni ikindi kibazo bakamurega nkawe icyo ni kimwe kandi urukiko rukemera ikirego nubwo batutaramenye umurongo ruzagira urukiko rwo ntago rwakwanga ariko hari gihe barakaba kirego nta shingiro gifite ubanza ariko se ubundi icyo kirego rwa mugani giteye gitere samunyeshaka nibyo kirego namuhaye kontara yakoresheje ubanza ahabwa n'itegeko nk'umuyobozi atwirukana binyuranyije n'amategeko aho none turamureze adukorera ibikorwa binyuranyije n'amategeko ntabwo bigeze birukanwa na BDF kuko bodi ntiyari none natwe dufashe icyemezo cyo kumurega nkawe ku giti ibyo azaryozwa azabiryozwe nkawe kuko abakozi nta kibazo bafitanye na BDF jyewe icyo nemera uko kwezi niba barasa ari ubucuruzi n'inganda harya siyo ishamikiyeho oya bari nuza iba cya kigo samuyambuye ntuza ya banki ndavuga Berde oya BDF ishamikiye kuye ministeri Berde ishamikiye kuye ministeri si minikofine ni ya minikofine oya ndavuga BDF ubwayo ni ya Berde ni ikigo gishamikiye kuri Berde sure cyangwa ni kuri minikom oya Berde niho yajivu gitanga business development fund ni ishami rya Berde buriya eh eh okay noneho Berde nayo ikaba ishamikiye kuri minikofine ngirango birashoboka ariko ibyo aho ishamikiye tubyihurikirane rero urwo ruhererekane jyewe mutekereza umukozi abakozi hari abasaze 13 batarasimburwa akazi bakoraga imyaka ibiri irashize ko atabashubijemo niba yarasanze bagiye barananiwe kuki atatanze itangazo ry'akazi ngo anamenyeshe ati dore icyuho bashyiremo abakozi icyo bakoraga gikora iki none se niba avuga ko yasanze aba bakozi icyo bakoraga kitemewe kuki atanditse amenyesha ngo iyo myanya ikurwe ku isoko ni umuyobozi ibyo niyo bodi idahari ikwiye gutanga direction ariko ikindi nkunze uyu directive zo kwibona akoze uyu wanditse ubu butumwa nubwo yaje kuvugira hari ibintu ari kwemeza nubwo yaje kuvugira uyu mugabo hari ikintu adufashije aremeza ko ukwezi kwakuweho sibyo aremeza ko kuba abakozi hari ibyo batswe bagiye nibura amakuru amwe muyo twavuze nawe arayakonfirima bira bimeze nka bya bindi by'akarere kantuze n'umurenge ka Ngoma na wa murenge icya kabiri rero nuko uyu muntu wanditse ari umwe mu bafitanye isano na vise cyane twese n'umwe mu bicara twebwe turabigenza dute ikaramu aturiya muntu ariko shahu wavuze ko uramuzi uravuga vise nise hati vise ndamuzi ndakabura inka urumva ni intare batinye hati ntabwo wabimenye nti aturiya n'umuntu ukomeye mu ishyaka mu muryango ntiyagomba kuba akomeye sinabonye afite abako n'abakazana sarakomeye ati si ibyo mvuga yewe atarakomeye hakurya iriya ntibene ibi byo mu ngoma se nkibera mu marembo ni nayo mpamvu namuvuzeho ataho nk'ubundi umuntu udafite aho urega ntumuvugaho none se umwana watoraguye ubonye nyabugogo wamurega ngo yateye umuntu ibuye urumurega kuri nde se ariko umwana uri mu rugo urazuzuka kuri uyu kuboko ukagashyira umwana wanyu akagakora ni ibiki aho ati sha ntuzongere nanjye nkagakubita ku kibuno ntuzongere niyo mpamvu nanjye aduha ikiganiro rero oya naza dusobanure aduha ikiganiro nk'uko dusobanukirwe kuko hari ibidasobanutse oya ibintu birahari byinshi bidasobanutse urumva ariko urumva ba bantu nka bamwe bajya badefanda uturere ngo aka karere kararengana ngo ati umukozi gusezera akajya ahandi ntibikwiye kubazwa uwagiye ubundi kuki abakozi barimo guhunga ikigo gihemba neza cyarere aho niho haba hari ikibazo
cya leta byongiye aho niba bari ikibazo kazi hanze hakarabuze abagafite barimo bariruka bagacika ikindi byo bintu uyu muntu rero bintu by'amasano akomoje uyu muntu wanditse abatunga amatoroshi bayatunga hano urumva uyu muntu wanditse ndagira ngo mbereke akosha ariko skovi umva umbasha ngiye kuguha izi SMS urumva uzinshyirireho abantu bazisome uyu muntu wanditse dore yasabaga isoko muri BDF yasabaga akazi sa usomera kano kwasi akaba kubisaga gafureshi buretse manze nkahetewe tewe hahire rimwe ndagira ngo muremwe umuntu wadushubije isana afitanye na BDF ariko abantu babazi ngo ndarangaye ari narababwiye ko nzakomeza gutura ku ngira pe niba ngombwa n'amazina aramenyekana we singise sinyugwaye nkano nayo hereje tewe gakomeho ngaho menaho dore ngiyo ahire rimwe urumva mwayibonye hanyuma yoborere tukajya tubona ibigo biri birahora imbere y'umugenzuzi w'imari ndagira ngo murebe uyu muntu wanditse avuga ko twabeshye munyeshyaka tutamuzi nuwo nguwo wasabaga ibyo none buriya ikindi yari kuvuga ni iki sari barakeza imbere si ikibazo cyo gukeza imbere munyeshyaka bamukozeho isoko riragwa kubera ko uburyo ryaka ntabwo ari isoko yatsi ikigo ni isoko yaka munyeshyaka sinabonye ejo Elia nta muntu waduhaye comment ejo mu kiganiro turi hano kuvuga ngo niyo koperative ya sako ya Gisozi ngo nuko afite mamazu hariya ngo niyo mpamo amafaranga atembajyayo ameze nka wa mu niyo mpamvu ariho bahaye amafaranga menshi ngafite amazu nyine nka wa mudepite wo muri koperative akaba mu nteko akaba kicukire firiya ku masambu y'abana barokotse akaba igicumbi ku mafamu y'inka ariko buraha hari abantu babatuye ahantu naho ngaho baravuga ati muduha muri kometaho Gisozi nyine mu makoperative naho buretse nabyo ndaje nkore mu ndi bambimena ndaje reka dukomeze n'izindi nkuru ari nyinshi ariko dusubire ariko iyo bagiye kuvuga ku bajenerali ngira icyo nsoma banze usome ku mazi niwe twari dutegereje niwe samu ngo twiyemeje gutega amatwi dore aya ni ejo twasanze umwandiko twasanze kare karere ngo batoyemo ibisasu ngo Kayonza nihozi gutegura ibiri mu mirasire rimwe ibirimo aha mu nyandiko bitegura yewe ikintu ndimo nsaba abantu bo mu mirasire abantu mwese buriya ahantu hambere hagaragara abantu benshi ni mu gipolisi babagabo no mu gisirikare ubundi ubwoko mwese iyo mukuyemo uniformu mwambara iki ko ntarababona mutonze umurongo kuri Scovia shop muri Mike ngo mbambike ndahera kuri Fandiro bivanguriye waradukojeje amakuru ego sha afande avuyemo uniformu ndagukubita sitide urumva agure hasi namuha hejuru ye agure hasi muhe hejuru narigeze ngo urimurasaba bambuwe kontaro kuza kugura kandi batakaje umurimo wo yagenda murasaba abakiri ku abakiri ku kazi muze mbambike bari yabo bagize urumva harimo ibintu biba bitangaje uratangiye ntega amatwi wumve kandi ubeho hari ibintu bitangaje buriya gukura ni kimwe urumva kuba umuntu ukuze ni ikindi kwitwara nk'ukuze nyine gukura ni kimwe no kuba umuntu ukuze niho imyitwarire iva hari ugukura no kugaragaza ko wakuze ubwo nicyo ushaka kuvuga aha niba bavuga ko generali nako ibikorwa bigaragaza ko aha niba bavuga ko generali yazize gusinda tukaba dufite abadepite aba wa batatu bazize inzoga bashyize hariya bati aya gatama karananiye aya ni batatu cyangwa ni batatu harimo urubyiruko ubu ngubu hari abana barimo gukora pompaje hari abana bari kuri buriya kuko yari yatoye bwa mbere ntugire ngo kuri manda ya kabiri yari bupfe gutsindwa aba ubu ufite icyizere kiri hafi njyewe nzi umuntu umwe watsinze iki wazamukiye hari igihe usangaga imibare itarasibamo hari umudepite wari uhagarariye abagore ibyo bintu biraza gutuma tuva muri mubi komeza kumenya ko umuntu yakuze hari umudepite uhagarariye abagore baramutora manda ya mbere ajya mu nteko bwa kabiri aragaruka kwiyamamaza ageze ku kagari urabona ko kundi bagenda babatora atsindirwa ku kagari muzi ko bongeye bakagaruka mu mudugudu abaturage bavuga ati nakunze utatora depite buriya n'ubundi azongera ko bamwihanangiye baramutinya ageze mu kagari bamugarukije ku rwego rw'akagari ageze mu kagari abagabo bavuga ati tumuheruka hanasaba amajwi
kuva yagenda akagera mu nteko nta nubwo yaje no mu nteko z'abaturage ntiyaje no mu muganda ari ibyo ngibyo abenshi ntibagaruka bajya bagarukira ku mudugudu ari ibyo bakurikiza aravuga ati ntabwo tumwirengagiza bazashaka uko bamujyana ari ibyo bakurikiza abadepite benshi bajya bagarukira ku rwego rw'umudugudu niba bahagera amajwi ku kagari babigoye kuko tuko inyuma mbuginyuma utonda umurongo kwa sikovia bigashara bikagwe pfiriya kwa samuka bona ariho abantu batatu oya ntago bakubwira kureba muguma muhagaze muri kimbere ukajya wumva inyuma hari umuntu ukajya n'inyuma hari yabandi kandi ari wuri yoni nuko rero ukura rero no nari mvuze abadepite kubera ko dufite ubundi urwego rwa mbere rufite abasinzi bagaragaye bemejwe na banyiri ubwite babyiyemerera ni intego n'ikimenyonyi ntiyuzuye irabura abadepite aba kandi abo bose batarimo bazize kunywa inzoga ariko kamvuga bazize gusinda kuko abanywi bo barahari n'abarimo bose bavuga ko batanywa n'ahandi bariyo none ku badepite hiroshyeho generali nuko iki gihano cyangwa se iki cyaha gihama abantu bari ku rwego ruri hejuru ariko nuko wenda kuzamuka njyewe nizere ko generali yari asanzwe afite ibindi bikosa byinshi akora bakurira ku kwicupa baza bakamubwira bati twaje no kumenya amakosa yose yakoze inkomoko n'icupa ariko bibaye ari ugusinda gusa nta yandi makosa ajya akora yabatangaje inzoga nanywa ntiyajya anywa yunitedi kubona generali yabaye rwamanywa ubundi kera twagira tuye ngo rwamanywa ni umunywi udasanzwe hari umugabo w'inshuti yanjye witwa Rwamanywa Shauta ndavuga ibyo twasomaga mu gitabo muri cya gice wa gatatu yabaga ari umuntu usinda ku manywa ngiyekanenywa Rwamanywa ni umunywi udasanzwe w'amanywa abandi bamwe bariho ariko aba bose buriya ntihara ryakomotse mu nshuti wanjye oyabura bamubyaye saa munani ntabwo ndamubona yasinze ari umunywi udasanzwe afande rero ari mu cyiciro cy'abanywi batasanzwe ariko se ntabwo urimo urinjira ese urimo urasasira uraza kugerayo wowe uzirembo urumva se urumva umuvugizi dushyirireho umuvugizi ishateho dukomereho umuvugizi umuvugizi se nawe ko yavuze nk'ibyo reka mbere ku bajenerali babiri duherutse kwirukana mu ngabo z'u Rwanda Major General Aloys Muganga yirukanwe kubera impamvu z'ubusinzi bukabije Brigadier General Francis Mutiganda yirukanwe kubera gusuzugura inzego za gisirikare ibyo twita gross insubordination izo nizo mpamvu ebyiri zatumye abo bajenerali birukanwa mu ngabo z'u Rwanda arasobanura ko yasinze yavuze nk'ibyo byaha ariko ikiza rero mpamvu ukomoje kuri depite reka ntangire mbaze ndumva nabuze depite twabonye video zamusanze mu kagoroba arimo areba impimbo ze twabonye w'i Kigali agaramye cyo tubona ikariso ya karoka rote twabonye ashaka gukurura aba police ngo akubite depite twabonye ababwira ati muranzisha the plot is over agaramye mu mbuga wamenyera kwa generali iho byaragenze nk'uko mu bintu byose bibaho hano ibintu byo mu mirasire bari abantu aho barepetera ntitujya tujyayo dutangira kubavuga iyo batangiye konseri cyane baje kutwereka ibirori urabona ko n'ubu bavuze ngo bagiye twese ntawe wari ufite amakuru y'icyabaye kuko ibintu byabo bahora bapfundikiye bagenda beguraho hasohoka kuka gake kugeza intanga ipfunduye kugeza bakuyeho umufuniko burundu bakatubwira icyabaye ko ari umusinzi yewe gasikoro amakuru yaho ntiwapfa kuyabona nakomeje gutera gatebe hano na same ikote ndarikwikira nti harimo undi bavuga ngo gusuzugura inzego za gisirikare kandi arizo arimo kari akantu ko gusuzugura ko ni kabi cyane buriya bose bafite ibyago bibiri hariya itegeko reka mbanze nkwereke harimo ibyago bibiri uwasinze bashobora kumwirukana
bakamuha wenda batamuhaye igihano cya discipline cyangwa babimuhaye igihe kinini byari bimaze kurenga basigara kumusubizi wabo cyane gusa ngo iyo basohotse kuri se kwitwa kwirukana nta mperekeza ahabwa ko abandi bose batashye batirukanwe basezerewe bahabwa imperekeza banasigara hari cyangwa se yarasinze bazitwara atazi ko zagiye bigeze batubwira ngo hari umwe mu bantu nk'abo baramubwiye bati reka idube yaje Kigali hepfiriya kandi ngo rwambikanye mitara heza ziririmba mugane wa musaza uririmba konseye Lucky Dube yari yashyize n'amakabya nkuru nta muntu utaragiye ibaze ko nanjye wo muri primaire naritaye nkajya kureba ibyo byuma bipima toni urumva ngo hari ngo reza nyibyuma toni afanda aravuga ati ni gute nge nawe igihugu sindebe toni z'igihugu numva uwo muziki noneho nk'uwo nguwo bashobora kumurega gutakazi ukumva ni ibintu byoroshye ariko agataye habaye iki icyabaye kikaba komandi yari gutanga ataye akazi cyangwa habaye iki icyo cyabaye kikaba cyo kimujyana ku rukiko n'uyu rero gusinda n'uyu gusinda bishobora kuba ari ugusinda ahubwo asinze yakoze iki cyangwa yahaye ikihe cyuho cyatumye izi inshuro yasinze batarazitaho bakita kuri iyi nshuro bareba muri Arsenal bazatubwira mva simba bishyira fande rwivanga subordination gusuzugura inzego za gisirikare ni icyaha gikomeye cyane uzi ikintu gihari nawe katumusubireho habamudu aramutse yarasuzuguye inzego yanze gukora ikizamubwiye gukora cyagize iyihe ngaruka ako gasuzuguro karaka urwego rwasuzuguye aburi yombana ari amakuru wagwaho nawe bwa mutima kandi ntabwo ndi buyagweho ariko yombana nagiye kwa rwivamba nagize nke kari kuguma mu kirere ni Jesu Kristo Covid ati vara wi kari kuguma mu kirere ako kaboko nkanyamwa nti afande inzego yasuzuguye zari zihamaze kuzisuzugura byagize izihe ngaruka akakubwira ati madamu Skov aya makuru ari karasifaye ubu turashaka kuvuga ko abanyamakuru bagiye ejo mu kiganiro batazi kubaza hariya babaha ikigo ariko bariya abanyamakuru bariyo ni imfura cyane ntabwo ari imisarese nkanjye babasomera ko nabonye ari abahanga mu kubaza da we bariya bariyo ni inzobere barabajije ahubwo menya barabajije iyi myitozo ya gisirikare igiye kubera ina ya Uganda ibi bihugu byo muri Afurika y'Iburasirazuba akaba ari byo babajije cyane kurenza wasanga barabatumiye kubera kurenza umwandiko uretse mbabwira icyabaye twavuye aha twikoza muri minisiteri y'ububanyi n'amahanga muri ya sare baduhurizamo batuzanira Minaroc batuzanira madamu Kayisire w'ibiza batuzanira dogiteri w'ubuzima Ivan Butera bamukubisega tuje kubaza ndabaza niko muvuga ibiza ntimuvuga amazu y'abaturage arimo gusenywa ko hari ibyo abaturage bavuga i Kigali ati Skov ati oroshye are mukuru arinda yabuze ahita asubiza buza Minaroc kuvuga ati icyo Skov yerekanye ntimugusubirize mu cyumweru gitaha nyakubahwa muvugizi ibibazo by'umujyi wa Kigali nibwo tuzababwira byose na Minaroc twari kumwe ko mwatubwiye ngo ni mu cyumweru gitaha impamvu ya mungu wacu cyari gitaha ariko byarahagaze oya ariko yaravuze ngo nyine byarahagaze ariko byabaye se tugomba kumenya kuki bahagaritse kuki babikoraga barabikora bate biragenda bite iwacu habaga umugabo akitwa Rugero Inyange Rugero Inyange ngo akaba yarahuye n'intamiti nwa birangiza hahandi iramurengana South Africa ipfu mu majyepfo birakaba urenze Kamonyi umusekuru umutwe irarenga noneho barangije bati Rugero Inyange kureba bo mungana bose barongoza rongora rya ati mukwa munane muse nibuka ko Rugero Inyange nziwe intamita mukandagi ahubwo wagira ngo yamuhaye umugisha ameze neza ubwo nicyo nazo hari uwo tuziranye witwa Rugero noneho uhagaze bwo ati ubukwa buzaba mukwa munane pati nibyo ukwa munane kuragira pati se pati Rugero Inyange kutarongo ati hari umwaka utagira ukwa munane muzaba mukwa munani ubwo bwa Rugero Inyange none icyo ndimo nibaza na are mukuru arinda ubu nimuhoza ngo atubwiye mu cyumweru gitaha hari umunsi w'icyumweru gitaha hari ukwezi kutagira icyumweru gitaha
ariko rero mu byukuri niwe muvugizi wungirije n'abandi bara oyira niwe muvugizi abantu babazi gusubiza rwose ati mu cyumweru bitatu erigana arabikwizeza rezo Skovici rwose nugite ati cyo nugite umwanya n'abantu batarabahaye makuru ndi yajya kubibaza ati Skovici yangira ngo mwabimushubize kwa byumvisha cyo kanyisimbuke nibibaza abaturage bambazaga online ibyo byose tubafite ikigano kirambuye mutuzanire meya w'umugi dukeneye minaroke dukeneye housing ako Rwanda housing yo yaciye ibintu rubavu noneho yakoze hasi pe ariko umuntu nakubwira ngo ni Rwanda agashyira ibintu housing uriya niwe duturamo koko authority niwe nyiri inzu noneho yakuye ngo isoko rya rubavu ngo riri mu cyerekezo ngo kibirunga haruguraho niba riri mu muhora w'ibirunga noneho aho ngaho aho hari umuroho inzu nyinshi zizaza ubwo aho hari umuhora hari inzu y'amazu atanageretse irangi none nibaza umuhoro uzaza wasi soko usigaze umuhoro hari ukuntu ugenda ukata ushobora kuba warageze simwe munsi y'isoko kuvuga oya ndaje mbibaviri muzi simwe munsi y'isoko kuvuga isoko mwe muri rete hari nindi isoko mwe muri rete reka tuze turiterera gatebe noneho nje mbazanira amakuru avanze biriya ni ibiki nuko ubwo rero mu ngabo zacu ni ibyo bivuga kadutegereze mu ngabo nibyo bivugwa kintu kitwa obedience kadutegeze turebe kubaha kugira haragafite hari filime nabonye yitwa umusimbuka nakubujura ko harimo ubujura hari filime ariko ngo harimo n'uwibye hari filime nabonye wibye nindese n'uwari wasinze cyangwa utarasinze ubu ngo aba bo muri icyo kiganiro bavuzwe ko bamwe muri bo batangiye no gukurikiranwa n'inkiko ubwo zinonozo tuzamanza tujya dukurikirana ubwo no kuzatera yijisho hariya za Kanombe izo nonozo tuzazitara tukajya kure uretse gato eko mbaza ni inkuru izo mu mirasire zihorere abantu mwese duhurire saa 11 ejo no kuwa gatandatu tujye duhurira kuri Skovia shop abantu mu mirasire ndabambika hasi hejuru mwimenye ubwo inkuru yo mu ngabo kandi twayisoje twayishoreje ariko niko bimeze dutegereje kuzareba urumva niba harimo kwiba gusuzugura no gusinda niba hari ibishamikiyeho bigize ibyaha tuzabibona niba ntabyo abavandimwe kandi ibyo nibyo abarobanuyemo by'abantu bakomeye abavandimwe niba nta bindi bazabarega bihwaniyaho mukomeze mutembere na Yesu tuzahurira hanze aha ku mihanda muze ntacyo bitwaye mumaze imyaka muze duhangane n'ibiza bituhugarije n'undi dutera imbere bakoreye igihugu byinshi byiza nubwo bashobora kuba hari amakosa bakoze gusukora ni ukosa ariko hari igihe ukosa ikosa rishobora guteza ibyago biruta ko bakureka tujye irusiza ariko dusoreza kwa Alfred ntakiruta imana atakumiro karagwira abaturage b'akarere ka Rusizi babeshywe icyase muhanuka ngo baherejwe amafaranga basabwa kugira ibyo batanga none bari kuririra mu myotsi ungiraho bakagwa basabwa kugira ibyo batanga basabwe gutanga mituweli yose umusanzu w'ishyaka umusanzu w'irondo umwaka wose basabwa gutanga ejo heza basabwa gusezerana batarasezeranye kugira ngo bakunde bashyirwe ku rutonde rw'abazahabwa amafaranga miliyoni n'ibihumbi 200 yoherejwe u Rwanda nk'igihugu cyakiriye cogamo aya mafaranga arimo avuga namwe bita ese abaturage babeshywe gutya bazongera kwizera abayobozi kuki byakozwe amafaranga azasesenguye urasanga harimo gushaka kwesa imihigo kw'akarere mu kanya saa tatu abagera kuri 300 barasezerana muri stade ngo bakunde bahabwe amafaranga ni inkuru y'umukanya umuyobozi w'akarere ka Rusizi Dr. Kibiriga ni seti ngo haye umukono uzi gukora mobilisation ndamushimye umva rero mbabwira iki giye kuba igihe kiyovu ikina na sunrise ni nko gushingira igihe kiyovu ikina na sunrise Nyagatare Skovi hano yaravuze ati buriya ndi meya wa Nyagatare nahita mprofita nkakora ubwangurambaga bwo gutanga mitiwere ku bwinshi nifashishije ni kigaragaza ko ikarita yo kwishyura mitiweli aya mafaranga rero ubundi bayitanga ibyimejeje aya ni amafaranga atangwa n'umushinga witwa Give Directly sibyo nakubwiraga numvise ko muri Kongo yahageze bakayahekeye mwarakumvise muri Kongo abari bashinzwe kuyatanga yahita agafata simuka nibwo by'ikintu bavugaga muri BDF bavuga ati aya mafaranga nyenge kuyaha Sam Skovia yakasha
ndahera kuri babyara banje barimo nandikaho kuko bayohereza kuri telefone ugasanga urutonde rw'abantu nk'igihumbi babaruwe abazayabona aho baturage nyabaturage ni nka 500 wenda abandi 500 ni mu nyungu bari mu nyunguzi ayi na rero mu Rwanda ubwo bukangura mbaga nyine ahandi byagiye biba byateje ikibazo ko muri za gisagara nzi kwahinze nta hantu wagize ngo tuzagaruka ejo n'uzagaruka ejo abayi ese twabanje tukabikemura twitwaje amafaranga kanicyo nemera bakubwiye amafaranga n'icyo utakora buretse gato ikibi nuko batazaya ba hano niyo mpamvu barimo baririra myutse kago bayabahaye mpamvu barimo baririra myutse kago bayabahaye akagira ariko yitiza avuze ati niba nta mituweli wari waratanga buretse gato yishyure icyo ndimo mvuga ariko arasezeranya kugira ngo amafaranga niba agiye kuza cyakose kaza kuri telefone buretse gato bayagutegekaho bata buretse gato niba bababwiye ko basezerana bakatanga mituweli bagatanga ejo heza bagakora ibyo byose bababwiye ibyo ni mu neza kuko n'ubundi ibyo bintu barabikwiye kandi barabikeneye none bakabona ubushake bwabo buri hato umuntu akanavuga ati kankuri iyo bwabaga ntazabura aya mafaranga ntanga ibyo bakabitanga amafaranga agatangwa aho dogiteri yabasobanuye ko ari dogiteri mu muhanga azahita bari kwa mbere none umwaka ibyago rero wakangahe wakabiri wa gatandatu oya yego baje mu myanya ya mbere oya oya sinari nicaye mu kwa gatandatu bari serebuye cyane se mu myanya ya gatandatu babaga 28 29 babaga bari muri twa turenga za Nyanza na za Ruhango bacungana Alfred mbira Rusizi yabaye yakanga ya gatandatu nari impari babisoma ndabyibuka neza yena namuhaye Ferestas ubizabi yakabye ibyago rero bikabije dore ibyago rero bya kibiriga dogiteri naka amafaranga ni mutayaba aya mafaranga abantu bakoze ibi bintu byose nibatayabona nibatayabona nyakubaho waberetse ko bari ku rutonde ukababwira ko impamvu yo gukora ibyo bikorwa byose ari ayo mafaranga kuko abaturage hari abananiranye kumva nabo bagomba gushukwa amafaranga bayatanga urugo ku rundi ngo ni urugo ku rundi ntibasimbuka ntibasimbuka niba we bahageze bagu ahubwo se kibaterekera ino ngo nange ndye uyituye mu mezi nyarutarama n'aya murayakeneye koko oya iwacu nyarutarama yahe twabana hano heza murayakeneye urabona ngo umuvandimwe arafite ikibazo cyo mu mutwe ari rawo ati simba beshya ati birori byaryoshye ati mbega mbega bonane na noheri ati byararyoshye tukugeza nubwo mama anyara mu mugi hari habaye iki rero yari yasinze abona nyina yasinze yihagarika abantu bamureba aravuga ati birori byari bikaza ati uzi ko na mama yanyaye abantu bose bareba abivugira mu ruhame ko nyina yarasinze nyina ati akora ayo mahane ni nk'aba bantu 300 bagiye muri stade gusezerana noneho rero igituma ngo iwacu sinya rutarama birakomeye kugeza nubwo nasanze ya nayikondo yo yahantu mu gishanga y'isoko hateye imodoka ya polisi barimo kuvomesha ibijerekani kuko amazi yabuze polisi yaje kuvoma yitavoma nayo ije gakarakana ora yale bicuramaza batuna kandi ihageze ibyimesheje nabo ni bari ihageze abaturage urabona imodoka ya polisi ariho umupolisi ufite imbunda ku modoka harafanduje kuvomesha nkuko bisanzwe barabererekana nkuko intare yabishotse inkwavu zirasimbuka byose bigasimbuka none se urumva bidakomeye nk'ukuntu uyu muvandimwe avuga ati birori byari bikaze kugeza ubwo mama nyara ku isoko polisi irimo iravomera kuri robine yo mu gishanga y'abaturage kuri robine y'isoko oya iyi mobilisation rwose rusizi iyo ikoze nanjye ndayemeye Alfred inkuru y'ikora uko imeze dusigara dutegereje kumenya amafaranga nataboneka aba bantu bazasa n'abaribwa n'intozi mwitegure bose bazabayamiriza abazati ngo abazagira gute azavuga ati nuni nasezeranye nayo ngo mbona amafaranga ntayabonetse tutoka oya mitiwere muyitange umusanzu w'ishyaka ariko iryo shyaka ni irihe ko dufite 11 ubwo bavuze ko abantu bose batanga mu ishyaka ryabo ubwo ni patirujuje ubwo ni bimufite kandi impamvu imaperi za PSD inzego zonzi ngo ngo buri muturage wa hariya arajya gutanga none se ubu ngubu kibumbirizasiyo ni igihugu cyose cyatu umuyobozi uyoboye ubwo rwego rukubwira atazishya kabamo ariko nkuwagiye no gutanga ufite amashyaka 14 oya nkuriya mudamu wa kibungo ubu nawe hari impamvu ituma avuga ngo batange mu ishyaka batanga mu ryarya ni PSD harya ngoma iramutswa PSD natari yababwiye ati mutanga umusanzu PSD
mugire bwangu ubwo kibirigawe ntabwo abamu musanzu irondo ry'umwaka wose ibiganaho muri wa muryango bambwiye ngo ukomeye abarimo tutavuga ubwo nawe biruzuye oya nimutanga amafaranga ari ubwo ninde uburi muri mu muryango mwatanga mwishyaka ariko mutange mukora ibyo ibyo basabaga gatore amafaranga arabonetse ariko nyakubaho dogiteri byabara izo simukadi zizabe zibaruye kuri banyira amafaranga abantu bafashe simukadi bakavuye gusezerana bagakora ibyo bintu byose bikopesheje uhari n'urimo kunga mfasha kuko azishyura ibarari burahari bisize hari uwamaze gutumiza ibiti muri Kongo byo kubaka inzu ye neza bizagera mu murenge wa Nyamatarya ejo rero birahari singubwiye ngo give direct n'amara bakugezeho oya basamuhara kana cyite mu gogo yara ibahehe ejo nari impari nyuma give direct abantu bari kujyana amaranga muntu ku bantu bashinzwe kubarura ibyo bintu bajyana amaranga niyo warayijyanye yesa ndahatu ariko ntago mpaboneka oya hajye umugore n'abana ariko uze kunda undangiraho njyaniranga muntu wowe uturangire nange ari misanzu myinshi ntarishyura uhita uhita nuko nyitangira rimwe y'umwaka ngaye nguko turashoboza dushoje ikiganiro cyacu cy'uyu munsi dushimira abafatanyabikorwa bacu batandukanye yaba Samsung 250 yaba igaraje ryiza abizerwa niryo garaje ujyanayo ikinyabiziga cyawe ukicara ukajya kunywa gakawa ahantu kuko wizeye neza ko serivisi bayiguha neza yaba United Gin babandi bose inzoga zigiye gukoresha amahano mujye munywa kandi mu rugero abagore n'abana ntabwo banywa inzoga nitwabura gushimira Kiran International Internationali Materanziza intebe n'ibindi bikoresho byo mu nzu no mu biro ushobora kuhasanga ni ku muhanda werekera ni Sonatibe ujya Kicukiro Centre ugeze hafi ya hari hateganye na station ya Meru ugahita ubabona rero ukabona Kiran hariyo ikirango cyangwa se ifoto y'umugore uryamye kuri matera. Uryamye kuri matera. Buriya rega abagore turi ishusho yo kwishimira ibiri mu rugo. Oya hano urabona ko umugore yari uva Sonatibe ni iburyo. Uva Sonatibe. Uzamuka uza Sonatibe. Sonatibe ni ibumoso. Umanuka ujya. Noneho umanuka ujya Sonatibe ni iburyo. Ujya iburyo ushobora gutuma mbanza nkavuga moso niyo moso. Hanyuma dufite iduka naryo ricuruza. Ibikoresho byose biri elektronike binyura mu muriro ni mu mujyi rwagati i Kigali inyubako ya Tropical Plaza ni haruguru neza iyo uhagaze muri parikingi ya Shike ureba iryo duka haruguru y'umuhanda cyangwa ujya kwinjira muri parikingi ya Cave y'iyo nzu uhita ubona iryo duka abagore mwirwa mu bwangu ishati barayipfubije imyenda yanyimeswa amamashini yo kumesa firigo byose byo guteka n'ibindi byose dushobora gukenera bikoreshejwe n'umuriro niho dushobora kubisanga kandi dusirimuke mu gihe Jabura Life Center niho bakomeje kudufasha kugira amagara meza ubuzima nuva ngoroho nzima umubiri muzima Jabura Life Center baradufasha ko umubiri wacu rero umererwa irabigufashamo neza hano hatandukanye mu gihugu yego reka tubashimire rero bose baradufasha kugira ngo dukomeje kubagezaho ibiganiro umunsi kuwundi kandi tubizeza gukomeza kubana namwe muri ibiganiro turabakira ejo guza gukurikira urubanza rwitiriwe Dubai Dubai murarwibuka mu bujurire ubwo ni Gasabo hejuru y'urusororo uyu munsi barasomera twahirwa Moses turahirwa Moses ejo kuwa gatanu bazasomera Dogiteri Nibishaka Emmanuel wari umuyobozi wungirije mu kigo cy'imiyoborere RGB ku bujurire nyuma yahahawe imyaka ibiri n'igice bagasubika indi ibiri n'igice ariko yajuriye niyo yose ngo atahe kandi yemere kwishyura abo yari yaranyanganyije amafaranga yabo izo ni inkuru zikomeje tuvuga ku nkuru z'ubutabera kandi hari inkuru tutavuze cyose niwe mwayivuze mu gice cya mbere y'imarawi oya y'imarawi hari abanyarwanda 54 baravuga ko ari abanyarwanda 54 bari impunzi ariko kuzazanwa mu Rwanda kubera ko mu maprojekti zijya kuri 67 zamaze gushyikiriza icyo gihugu ariko mu kiganiro n'umuvugizi wa ministeri y'ubutegetsi bw'igihugu muri Malawi avugana n'umunyamakuru wa BBC Prudence Nyumva yavuze ko usibye abarundi bashaka gutaha nimo batashye kugeza ubu mu Rwanda haje hoherejwe umugabo umwe ukekwaho kugira uruhare muri jenoside yakorewe abatutsi 1994 abandi ni abashakishwa nabo bavuga bati tugiye gusuzuma turebe koko niba bari ku rutonde rw'abashakishwa ntabwo Malawi irimo kwirukana impunzi ariko icyabaye irimo irakura impunzi zituye mu mujyi bitemewe n'amategeko ngo zijye mu nkambi hanyuma abaturage bo izo mpunzi zikaba ziti ntabwo dushaka kujya mu nkambi icyo ni icyemezo ikanemera ko
abakurikiranwe ibyaha amadosi yabo yashyikirijwe bo bagomba gusubizwa ibihugu byabo cyane ko u Rwanda na Malawi bifitanye amasezerano yo guherekanya abakoze ibyaha. Ikindi kirimo hano nuko uyu mugambi wo gukura impunzi zabiza abanyarwanda n'abandi bose mu migi kigeze gitambamirwa bavuga bati ntabwo bikukije amategeko, babiregera mu rukiko, urukiko rwemeje ko basubira mu nkambi udafite uburenganzira bwo gutura mu mujyi. Ngirango niyo nkuru twavuga dushorejeho amajwi menshi akomeje kuvuga ati abanyarwanda bari hano baratotezwa, ntabwo bemera ko tuhaguma, ariko ni ikibazo bahuriyeho n'impunzi nyinshi zitandukanye zirimo n'iz'Abarundi kuko badashaka kujya mu nkambi. Urumva mu nkambi ni mu nkambi nyine ubuzima waba buhindutse, kandi barasa nk'aho bari bamaze kumara imyaka myinshi batuye mu mujyi. Ariko nge nigeze njya Malawi, hari iyo uva mu mujyi wa Malawi hari Lilongwe, ego uva Lilongwe ujya ahantu ku cyambu ngira ngo bambuka bajya muri Zambia. Uwo muhanda iyo ugenda hari inkambi, niba ndi buyite inkambi cyangwa urusisiro batuyemo, utuzu twinshi tw'ibyatsi dutuyemo Abanyarwanda. Njye ubwo nahageraga twari kumwe na IGP w'iki gihugu n'abandi bantu benshi yari inama, twari twagiye mu nama ngo kurwanya ihohoterwa rishingiye ku gitsina bya bindi by'iminsi 16 days GBV. Tugenda tugiye aho dusohokeye kuri ayo mazi, wari umunsi wa nyuma w'inama. Barambwira bati bati Abanyarwanda aba bose ni Abanyarwanda abantu bakuru, ariko ikintu kirimo kibabaje giteye agahinda, abana biga barabaze ntago biga kubera ko si impunzi ngo bigishwe na Loni, nta nubwo ari abanyagihugu ngo bajye muri gahunda za leta, ntabwo abana biga. Njye mvuga ngo nta makarita ndangampunzi bagira. Njye nkavuga ngo niba koko umubyeyi we yirukanka arorongotana kubera ibyaha bye, mwakoze ibishoboka ko imitungo y'aba bantu naho bari batuye hagihari, abana banyu bakagaruka, mwe mukazapfa iyo muguye, ariko nibura abana bakagaruka. Ikibazo cyokora Bibiliya iravuga ngo mpora abana gukira. Icyo ni ikibazo cy'imyumvire kwa base. Bibiliya bura ni ikintu gikomeye, ati mpora abana gukiranirwa kwa base, bari abana baze gukiranirwa kwa base. Niba abafashe batahe ya gahunda yitwa Kame Ntisigo and Terimenya nayo idaheruka, abo bana ubwo ntabwo iheruka, ariko bari kurumva kuko bamaranira kuza uwo mwana kugira ngo ayize amenye amahirwe umwana wo mu Rwanda afite. Uwo mwana ndavuga umwana rega harimo nabangana natwe, yakuriye hariya hantu n'ahandi inzira zose banyuze, none uhagira n'ibyago ntiyiga kugira ngo nayo makuru amenye ko hari nabyo bikomeza kumugora, arimo aratwika amakara n'amatafari ngo bajyana Zambia n'ibindi bikorwa nk'ibyo, ugasanga nyine yahezemo ndani mu buzima bumeze gutyo. Buryo rimwe na rimwe harimo abakira hari, ariko hari n'abakene cyane. Rero wanajyayo twese genemera ko n'ubu nanjye najya Malawi nkapagasa n'abandi twese dukwiriye isi yose, hari n'abavaha muri iyi minsi akajya gushakishiza ubuzima, akajya gucuruza yo yabona bikunze agaha, yabona bidakunze akagaruka. Niba habana amahirwe bashaka uko bagaruka, ariko niyo leta y'icyo gihugu ibigisha nibafashe, kuko igihugu cyakiriye impunzi nacyo gifite inshingano zo kukigushakira se ko batidekarara. Oya, ariko kame ariko abagiye mu nkambi nibakorane na ambasade, niyo mpamvu nakubwiraga ambasade ikorane n'abantu ijye yibabwira abantu nibagaruke muri gahunda yitwa Kame Ntisigo and Terimenya, niyo leta ya Malawi nize yige. Ibirebe ukuntu Rwanda rufata impunzi, izanemo n'abantu yazanye muri delegasiyo yabo bahagarariye impunzi, ubwo dufite impunzi z'abanyekongo ziga, urumva niba bafite z'abarundi ziga, niba avuga ko hano mu gihugu niba avuga ko atinya kuza mu Rwanda Malawi muhe ubwishingizi bwate urajyana na timu yacu wowe ugenda uhagarariye izindi impunzi uzurebe iwawe hari Karongi urebe ubutaka bwawe burimo mubyara wawe ntibuhari, niba wowe hari n'ibyaho ukurikiranwe ukaba ushaka ko haba procedure yo kubicika beka abana biyizire. Erega wibuka ko hari na statut y'ubuhunzi u Rwanda rwakuye kucyitwa umunyarwanda wese uvuga ko ari hanze yavuyeho, ubwo tunivuge ko nabo bahari hose ntibakitwa impunzi, ubwo bafite amahitamo abiri, ni ugushaka ubwenegihugu bwaho bari cyangwa kugaruka mu Rwanda kuko uburyo bwo kuko barepatiriye ubwo babuteganya nayo kuko ako nakari gaciyemo ni inkuru rero tutangiye ngo twazagarukaho n'undi munsi tugejeho iminota muratwihanganira. Turabashimiye mugira ibihe byiza, rero nshimire mugenzi wanjye Samuel Mutungirehe wakoze ni muzinduka, ndetse na Elias Nizeyimana wakoze nawe kuzinduka, ndetse n'abari ku buhanga bw'ibyuma yaba Theo ndetse na Shadadi badufashe kugira ngo ikiganiro gitambuke. Gena Riscovia Mutesi, mukomeze kugira ibihe byiza kandi mukomeza gukurikira ibiganiro byacu bitandukanye bigiye gukomeza kuza ari byinshi nk'uko bisanzwe.